ni byiza cyane icyo kintu mbereho mbamvuye ahantu nkunda kurusha handi of course ndishimye ni byishimo gusa kabisa n'umutekano muri ngiye n'amahoro ni byishimo ni ibintu byiza cyane niko gambe nari mbikoze ni ibintu byiza cyane data mpuwa tuno turi muhita mutangira mu mbasa na uwemo na uwemo zara hano jya kandi ni buza kwigera reka kwano video zose mbikoze ubu nago tuzonya kuvuga ngo experience ahubwo ni experience igicumbi nakunze cyane buriyo ndi gutera indirimbo abantu bakayisubiramo ntaga bari ngombwa ibintu byinshi cyane biba bihagije ndashimira abantu b'igicumbi cyane nshimira n'ubundi by'umwihariko MTN wacu na Muzika Festival niba duhaye ibi byishimo ndabashimira cyane pe ngewe I'm grateful kabisa ishobora navuga ngo nukuva mu bwiza tujya mu bundi Musanze harahiye nano harahiye kandi ahiye kurushaho kabisa biranejeje sana nimbeho yari ya danje ngiye ndi gutitira ariko ngezeho ngira ngo ngiye muri firigo ishyushya hari hano habayemo utubazo twinshi kubera ko imvura yagerageje kubyica ariko ihita ikubitana n'aya masengesho nyine y'abasirikare babasani bishyize hamwe imana nyine irahuhamo The Choice Live Yo. Listen, let me give you a quick performance. Mchigano na banya makuru. First of all, uri yumva gute. Ni byiza cyane icyo kintu mbereho mbamvuye ahantu nkunda kurusha handi of course ndishimye ni byishimo gusa kabisa n'umutekano muri ngiye n'amahoro ni byishimo Dani wowe na Ruti Joel nimwe muri gukoresha bande zanyu mwazanye hari amafaranga byasabaga yo kongerwa kugira ngo umuntu azane bande cyangwa buri wese mu mafaranga bamuha yashobora kuzana bande uko abishatse hano hari freedom y'uburyo ugomba gukora performance yawe ubishatse wazana bande yawe ariko na EP yateguye bande so njyewe rero impamvu nazanye bande yanjye nuko nashakaga gukora ibintu nk'uko mbishaka muri ubu buryo so wayizanaga amafaranga niwe wayishyuriraga urumva n'ubundi n'ibintu biri ku ruhande ya contract ariko nyine kugira ngo ukore ibintu byiza kubera ko abanyarwanda mbagomba ibyiza kubera ko nanjye ngomba gukora ibintu byiza so nahisemo gufata bande yanjye ku ruhande kugira ngo dukorane kurusha uko nari gukorana n'indi bande kubera ko yari ifite abantu benshi kandi yari gitoye Dani ukora icyo bita super comeback indirimbo yahera yitwa iminsi myinshi wakoranye na Pastor P urakomeza abantu bakomeza kugenda bagusaba gukorana na Element uyu munsi twabonetse Prince Keys arimo no gucurangira piano indirimbo yerutse kuzuza ibisabwa ku kuba yaba selected muri Grammy Award waba uteganya kuba wakorana na Element cyangwa bera cyagusaba igihe kirekire bitewe nuko ufitanye umubano wihariye na Prince Keys oya njyewe ndi open umuhanzi ukorana nemerewe gukorana n'umuntu uwo ari we wese njyewe nkorana n'umuntu uri gukora ibyiza bitavuze ko n'abandi badakora ibyiza ariko na Element ni inshuti yanjye turanavugana dufitanye na session turi gupanga n'abandi ba producers batandukanye nta kibazo kabisa Yes, nanone uri umwe mu bantu babonye touch ya Prince Keys akiri ku ishuri umaze kuza mwarakoranye muri O'Clock Lebo ubarizwamo cyangwa se uyoboye kimwe muri ibyo bitewe n'ubyo bisobanura ni igitekerezo cyaje gute kumva ko wamwitwaza mu bitaramo akagufasha n'ubundi no bande nkoresha niwe muyobozi wayo
so urumva rero nawe numwe mu bantu banje kandi ni na producer wanje ababyumva kurusha undi muntu wese kwera ko icuranga ibintu wakoze studio nubundi birakorohera nta wakwibagirwa haramutse yabaye no kwibagirwa hari wakavaringa biba byoroshye cyane kandi birihuta so niyo mpamvu yaje muri no band ujya gukora playlist nabonye wakushyizemo indirimbo amanota yoretse gusohora wabonye abantu barayakiriye gute ukora playlist wari uyizeye ku buryo abantu bayize yego aba urumva nubundi kwera ko indirimbo nimba indirimbo imaze kugira more than 2 million views ntago hano haba habuzemo abantu bangaye bayizi benshi cyane kabisa so nange rero nembizi ko abantu bayizi kwafatanyije kuririmba unfortunately ndamfite umwanya muke yakora ku buryo kuko ngiye kujya kuri stage bambwe ko ngomba kugabanya kugira ngo umwanya ube muto yakora ko twatangiye dutinze n'ikirere n'iki ariko ndamfite ibintu byinshi nateguye so niyo mpamvu nkoze umwanya muto ariko nanone byari byiza kandi byabaye ndabishima cyane kabisa Dani performance yawe y'uyu munsi itandukanye niyo wakoreye Musanze kubera iki uyu munsi wazanye aba bana wahinduye abantu b'Imusanze mwari mwakoranye ikindi abanyamusanze batandukane n'aba ngaba abantu bahano wabonye bake ya cyagenda ndimo ndakora soldier nakoze soldier yari indirimbo ya gisirikare nagomba gukora mu isura ya gisirikare ubu ngo nakoze ndarapa mwabonye batangira bakubise beatbox na beat yari irimo sinzi nimba mwabyumvishe twakoze mu buryo butandukanye n'ubwo dusanzwe dukora mu twakoje beatbox bigaragaza ko icyo nashaka kwereka abantu nuko umuhanzi ashobora gukora music afite instrument kandi adafite byuma navuga ko abantu barimo barakora beat kandi bigakundana navuga ko ari nk'agasomo gatoya cyane natangaga kuri stage kugira ngo ibyo bintu abantu batabizi nabyo babimenye so impamvu nazanye bari abajene rero uyu munsi yari hip hop cyane kabisa yari hip hop tuba turi kurapa bya hatari kandi imana iguha umugisha wabanje kuri stage ntabwo byari imbogamizi kuri wawe dusoza ya buri gihe kenshi no kuva kera muri za gumaguma twajyaga tugita kurwana n'isi ariko burya iyo ufite indirimbo nziza ifite imiziki myiza iragutambutsa ubonye ko abantu bari bishimye basimbutse wenda iyo biba nk'umuntu udafite indirimbo zizwi byari kugorana ariko njyewe abantu banjye n'ubundi babanegeje kandi babazi indirimbo Blessings. Performance y'igicumba ari nayo ya mbere kuri wowe ni experience ubonye ute MTN wacu Muzika Festival ni ibintu byiza cyane niko bwa mbere nari mbikoze ni ibintu byiza cyane Rutije wewe kuri gakondo urabona bihagaze bite mu ntara urugendo utangiye rwo kugengukana na MTN wacu na Muzika Festival ni ibintu ubonye gute ni ibintu ubona urateganya iki izo zikurikiraho ni byiza cyane byanshimishije ndakoresha nda performing bisanzwe byanjye nkunda tu yego uruti tariki 20 ukwezi kwa 10 hari twaje festival by'umwihariko hariwe Eva Blavan imana ikomeze imutuza aza kandi arukire mu mahoro uri mu bantu b'inshuti z'amagara kandi bavuga ko banamukundishije gakondo uri mu bantu b'abaragize ubushake cyangwa se umwihariko mu kuba yari atwaje festival yaba ntabwo nabigezemo uruhare ariko timu ye na n'ubu ikiriho turaganira tugakora ibishoboka byose kugira ngo festival yasize na projet yasize igume imeze neza yego urutije kwa mushimo cyashize imusanze tagaragaye haba harabaye icyo kibazo
nta kibazo cyabaye nuko abategura iwacu muzika bari babize ko mfite igitaramo cya Masamba kandi byabereye itariki imwe. Yego, Ruti Joel, ubwo twari muri press conference waravuze ngo nyirango n'inyenge y'ururimbi by'iwacu ndi hano. Ubusa n'utebya, umuziki navuga ngo nyarwanda wa nyawo cyangwa se gakondo nk'uko tubyita, urawubona gute ibyoze imbere y'abantu? Ubona utewe nka Ruti Joel, ese ubona habura iki ngo abajene benshi bakora ibintu mukora? Ni bizaterwa n'amahitamo yabo, nibahitamo gukora iby'umuco wa Kinyarwanda bizaba ari byiza, bazaba bahisamo ibyabo, nabwo nibatabihutamo nzakomeza mbikore. Rwose nagira ngira ngo ndi Umunyarwanda ariko. Uzakomeza ubikore wenyine? Nzaba cyane, none se nagira nte. Ruti, dusoza, kuba uyu munsi gakondo iri kwibukwa mu bitaramo binini nk'ibi ngibi kera siko byahoze, bisobanuye iki ku muziki gakondo? Bisobanuye ko umuziki gakondo ari umuziki w'abanyarwanda batangiye kugarukaho, bamenya ko bari barakoze amahano kureka kubona umuziki wabo, bakamenya ko bagomba kuva mu byiganano bakajya mu byabo bakoze by'abanyarwanda bakabyiga bakagira okada jenango ngoma kubigisha ko nanjye narabyiza. U Rwanda rwabayeho mbere yanjye, ibyo nkora byakozwe kuva u Rwanda rubaho kuva ku bwa Gihanga, ariko njye nkabikora muri mu 2024. Urumva byansabye kugira ngo mwige icyo gihe cyose mbyige kandi narabimenye, rero utarabimenye najye kubyiga. Ni ugomba kubyigisha. Murakoze cyane. God bless you guys. Kabiri yaribaye igitaramo cya kabiri ni Gicumbi. Abanya Gicumbi babonye gute cyane ko kenshi wataramiye? Nubwa kabiri maje mayiruka muri campaign and byari byiza, twasabwe gukoresha igihe gito cyane kucyo twakoreyeho practice kubera imvura iri kubona ikirere, rero kugabanya ibintu byose mu kabiri n'abandi mutaravuganye batabizi neza nabo gusa ntacyo byari bitwaye. Anyways, byari byiza. Hanyuma bwiza, ndagushimiye cyane kubwa performance wakoze, wanagaragaje itandukaniro ku yindi bitaramo wagiye ukora. Hanyuma nashaka kubaza ikibazo kijyanye n'indirimbo yitwa Monitor imaze umwaka utarakorera video. Monitor umaze umwaka utarakorera video, wakoranye na Niyo Bosco. Niyo mpamvu utarakorera video kandi waratubwiye ko video izaba yaje vuba mu minsi yari yegereje kuri iyo minsi yasohokeye. Twabivuyemo, dukora ahazaza. Ahatandukanye se? Nande. Ibyo twavuyemo ni iby'indirimbo, nta gutandukana nawe aracyahari. Uri muri Iwacu Muzika Festival. Iminwa yanjye irumye. Uri muri Iwacu Muzika Festival, ushize wari uri kumwe na Aline San. Kuba ari wowe urimo wenyine, tuvuge ko ari wowe uhagarariye abakobwa muri uyu mwaka wa 2024 koko? Tuzabibaza Bubu, ibyo ngibyo ndumva njye nta gisubizo nabibonera, nzakubariza Bubu nzagusubiza. Gusa ndi happy. Bwiza, uri umwe mu bahanzikazi navuga ngo barimo gukora cyane, ntanatinya kuvuga kuri umwe mu bayoboye abandi cyane ko ariwo uri ku masteji manini, ariko by'umwihariko uherutse gushyira hanze indirimbo Ahazaza. Expectation wayisohoye ufite? Nizo wabonye cyane ko indirimbo ituje, abantu benshi bakunda kumva mu kwa 11, mu kwa mbere, mu ntangiriro z'umwaka, wayisohoye muri Sama. Byagenze bite kugira ngo usohore indirimbo nk'iriya idasanzwe ariyo muri Sama? Ubundi nagomba gusohora indirimbo yitwa Marita Mbakopeze, and turi kumwe na Riderman, sinzi ukuntu yayumvishije, niwe muntu ngira inama yo kuyisohora. Ndavuga sinzi niba nagomba kuyisohora mu kwa 12, ndavuga oya, abantu ntabwo
abanundi barakunda nabagira iminsi mikuru ntago urukundo n'ahantu rujya rw'umuntu so mite numva cyakwisora zari zose zifite video byangora ko indi manyi subitse expectation ntago zari high kuko nari nzi ko nabonaga kandi ari gusohora ibintu by'amabanga bavuga reka mbigerageze ndabikora and ndimbira abikora nk'uko wabibonye hano ngarimana n'abanyagicumbi bayishime ya narishime ubwo ubushize wagaragaye muri challenge nari nsano muri challenge yitwa head nari nsano abantu benshi batashyize ko umuntu afitanye ubushuti bugeze aho ngaho kandi nahoze ndeba performance ya Aya Star na Tams bahura kuri stage ubona umubano hagati y'abahanzikazi umeze gute wowe nkaho uri muri game ntago mbizi kuko ntago mbizi gusa nta n'ikintu bitwaye nyine turi mu kazi mba murari byiza ariko outside ntago mba mbizi kuko ntago tuba tuziranye cyane cyane ntago tuba tuziranye cyane cyane ku buryo nabimenye ariko mu kazi ibintu biba bigenda neza yego wagira ngo tubwire uburyo wateguye stage y'uyu munsi wagira ngo tubwire uburyo wateguye stage y'uyu munsi natubwire hasigaye konseri esheshatu niki abantu basigaye muri ibyo bice muzajyamo bakwitega kuri bwiza ukuntu nari niteguye uyu munsi ntabwo ariko byagenze nk'uko nabibabwiye tugeze hano tubwira ko igihe tukigabanyemo kabiri kubera ikirere gusa nagerageje kubyitwaramo neza nk'intore ntabwo nakwiburira ibitaramo bindi dusigaranye nisho nyine bigomba kuba ari uburyohe bikaba beta ikindi nshaka ni uko nshaka ko nshaka kuzansura umufana wanjye umwe mu tundi turere dusigaranye nkamusura yawe yakoze aniveriseri yakoze ubukwe cyangwa ari iyo okesheni akampamagara nkamusura umwe muri buri karere murakoze igicumbi ni show ya kabiri y'iwacu ya MTN iwacu muzika festival ni experience cy'uvanye igicumbi ubu ntabwo tuzongera kuvuga ngo experience ahubwo ni experience ibintu biri kugenda bigera mu bijya mu buryo ndakeka ko wa MTN iwacu na muzika itangiye gushyuha ya i Musanze yari show ya mbere igicumbi ni show ya kabiri ariko muri make kinyatrap gengo kinyatrap family ni ikinengo ihora iri ku mugongo ihora iri ku mutima aba gicumbi bo baranyemeje kuko ndakeka gicumbi ndakeka n'ubwa mbere nataramira konseri imeze nka gutya ariko nyine biranshimishije byatari nabo bubahiriza gahunda ya leta tubikora natwe kuri ya gahunda ya leta kabisa first of all wakoze performance nziza cyane ni amezi umunani usohoye indirimbo yitwa igeno iri kuri shene ya YouTube bivuze ko umaze amezi umunani udasohora indirimbo iri singo yawe kandi kuri cano yawe ni iki kibura kugira ngo bushari nyuma y'amezi umunani badasohora indirimbo kuri cano y'abasingo cyangwa se korabo nabanje gutanga umwanya abantu bavuga ku mayitube abantu batukana abantu bafitanye ibibazo inzangano bafitanye ibibazo birebire babanze babone umwanya wabo nabo babanze bidagadure babanze bakuremo ibirayi byabo ariko igihe cyabyo cyarangiye igihe cyo guseka igihe cyo gutukana cyarangiye ubungubu twavuye mu gihe cy'ibyo bintu ubungubu turi mu kwezi kwa fuego time twayigezemo vuba ahangaha nk'uko nabibasezeranyije kuri 18 usohotse mwishyuwe ugahita mwiyumvira album iriho ndirimbo 17 full moon album yes sir harimo zero trap ni umuhanzi ariko ntabwo akora kure cyane bushari navuga ko burudaga amaze iminsi ari kubaza ari kubwira abantu cyangwa abafana bamukurikira ko hipapu ariyo tayimu yawe kugira ngo muyisubize ikuzo hano wari indirimbo zawe zose waririmbye abafana barazizi ni iriya banga abaraperi mukoresha kugira ngo indirimbo zanyu zibe zizwi byatari bingana gutya
icya mbere ni ugukunda umuco kuko hip hop ni umuco ni culture ni ugukunda umuco tukabasha kumenya amagambo tuganiriza abafana bacu kuko mu Rwanda umusiki yacu yasubiye hasi cyane ntabwo navuga ngo ni hip hop cyangwa iki ako music muri rusange yasubiye hasi kubera ibiganiro bimaze igihe ibintu abayo ntabwo akibaho art ahubwo hasigaye abaho barutwitse niba batwika amakara niba batwika amahamba inkwi sinzi ariko nyine ibyo bitime iyo time turi kuyivamo ya ibanga ni ugukoresha umuco discipline nyinshi cyane yes sir kenshi wagiye wizeza abafana bawe album ya Full Moon ikagenda ihinduka ni ryari uteganya ko ino album izasohoka umufana wawe wamubwira kwezi tariki 18 yes sir turagushimiye cyane mushaka thank you sir yes sir abanje kuri stage wayibonye gutanyima ni musanze harukuntu tishimye ugakomozeho igicumbi nakunze cyane buri yo ndi gutera indirimbo abantu bakayisubiramo nagaba ari ngombwa ibintu byinshi cyane biba bihagije ndashimira abantu b'igicumbi cyane nshimira n'ubundi by'umwihariko MTN wacu na Muzika Festival niba duhaye ibi byishimo ndabashimira cyane pengewe I'm grateful kabisa so wakira gute abafana b'igicumbi ko n'ubundi usanga indirimbo z'ikigali ni ntazagera umusaruro wabonye mu bafana bameze gute ku ndirimbo zawe bo hari n'izo tutaririmbye ariko izo twaririmbye mwabyumvisha ko bazizi barazizi cyane erega igicumbi ntabwo ari kure y'ikigali cyane ahantu ugenda amasaha abiri ntabwo ari kure cyane ikindi nari nibagiye ikibazo yemi yarambajije ishusho y'i Musanze ntabwo nabyishimiye ariko ni ibibazo tekinike biba byabayeho muri sho ntabwo wabura ntabwo zibana zidakomanya amahembe ariko nuko natunguwe cyane nuko ndi bubanzeho ariko no kubanzaho si n'ikibazo cyane ahubwo ni ukuba mbizi imbere y'igihe ariko byarakemutse cyane nzabanzaho kanaka azabanzaho n'abandi bahanzi bose bazabanzaho ko kubanza si ikibazo ahubwo ni uko ubu nabizi imbere y'igihe byawe iwacu na muzika cyangwa se MTN iwacu na muzika festival ni bimwe mu bitaramo muhuriramo n'abaturage benshi uyu mwaka kuri Kenisol ni umwaka umeze gute mu bitaramo byawe ese stage zawe zipanga indirimbo zawe twebwe muri ino minsi murabizi ko abahanzi ni akazi kubera bazi cyane umwana rero tugize n'imana kuba iwacu na muzika festival badutekerejeho twongera tugakorana bakaduha ibitaramo nyine kuko umwaka wari urangiye kandi ntabwo wari kuba ari productive cyane ariko murabona ko turangije umwaka twishimye n'ibindi bitaramo biraje ariko njyewe kuri njyewe ndishimye kabisa nta kibazo mfite yitwa no one bamwe ba social media influence bayobowe na Dumba bakimara gukora indirimbo yawe imaze ibyumweru bibiri hari uko yarembwe murakoze kuri mission ya yego atarasubiye inyuma cyangwa se aracyari kuri za veberasi yari afite nanjye ntikubajije gutyo naramusubije namubwiye ko njyewe ntari umubroga ndi umuhanzi narabimusobanuriye ntabwo mba ndi kureba views rero cyangwa ikiganiro abantu cyagize nababazwa n'indirimbo kandi nabyo ibihe byose ntabwo bihora ari byiza kuri twebwe ejo nagira views nziza ejo nkagira mbi ariko ati ntabwo iba yapfuye rero kuba nahereza n'undi muntu ikiganiro usibye 155 AM nagihereza n'undi muntu kikagira na views ijana cyangwa 50 icya mbere ni uko uwo muntu namusapotinze kandi ibintu byageze ku wo bigomba kugeraho yamana Denisoro umunyamakuru akaba n'umuhanzi yago yavuze ko yaguhaye miliyoni y'amanyarwanda ku buntu urangije uba mu ba mbere
bamusenyera imiziki yavuga ngo ntabwo azi kuririmba. Ibyo bivuga iki? Iyo miliyoni yarayiguhaye cyangwa ntabwo yayiguhaye? Narabyumvisha bivuga, miliyoni yarayimpaye, yari yo kundi kogana izinga, narayiriye ariko kugenda avuga ngo je byo ntabwo nigeze mbivuga rwose. Kuko imuziki nkora ntabwo ari wo akora, turatandukanye, turi abantu babiri batandukanye. Kandi nanze ko imiziki y'ikinwa ntabwo hazajya hakinwa iyanjye gusa. Rero nta kibazo mfitanye na urakoze cyane. Sho y'igicumbura yirangije ni sho bonye gute unagereranye niyo wakoze Musanze ni sho navuga ngo nukuva mu bwiza tujya mu bundi Musanze harahiye nano harahiye kandi ahiye kurushaho kabisa biranejeje sana n'imbeho yari yadanje ngiye ndigutitira ariko ngeze ngira ngo ngiye muri firigo ishyushya hari Robinson indirimbo yerutse kuririzinga yitwa Sekoma navuga ngo ni indirimbo yirwanyeho cyane ko si kenshi kumiririmba isanzwe ihatana igakomeza igakundwa mu bihe by'amatora turi muri campaign wese tujye kwinjira muri campaign irakomeza irakukuza ndimo ndareba kare nasanze iri muri charts za Ethiopia, Central Africa, Sudani, u Rwanda, Uganda n'u Burundi. Ni indirimbo wasohoye we expecting iki ubundi uyisobanura gute kuba yaragerageze kwirwanaho? Akintu navuga kuri Sekoma nuko yasohotse mu bihe bitari byiza kuba indirimbo wayo isohora, ariko nafashe risk mbishaka. Urabizi hari ukuntu ukora ikintu atari uko ngo iki kintu bizeye ko kigiye kugenda. Kuri se burangiye ngo indirimbo mvuga niyo ndimo ngiye kwikora, irakunda cyangwa yange nkora indi. Narayikoze rero Imana yihe umugisha, naba ngo nibyo gushima no ko kandi of course nuko umuntu aba yakoze akazi kose agomba gukora tu. Chris Easy, ibintu rerutse gushinjwa na Yago we na management yawe wabisobanura utumvuga mu makeye ibiki singwa ubuye mu wagire Yago? Ntago mbizi ibyo ngibyo. Ntago byabaye? Ntago mbizi bimbwira aho ibyo yanjinje. Wewe n'ababyinnyi byagendaga neza. Performance yawe n'ababyinnyi byari sawa cyane. Twagiye tukubwira ko ufite hit ariko performance kirasya none warabizamuye cyane. Ni ibintu byakoroheye? Kangwa igisubizo rero. Nago performance yari kibazo. Ahubwo nene narabona performance nyinshi ngumbone ngiye ya nyawo. Kandi ubu nurambona nibwo bigitangira. Kabisa. Yaman. Ubwo nyine bakuru ku bibazo ufite nayo. Ntabyo nzi ibyo bibazo bora. Nta kibazo mfitanye n'umuntu. Nakuwa jitwazo navuga ni uko byagaragaye Musanze n'abantu bakunda hip hop cyangwa se kurapa. Yego. Nakuwa za ufite indirimbo nyinshi za hip hop, ese ukuri cyo zabikora uramwe uti nzabikora cyane kandi. Wabonye ko ikibazo cy'umwanya kwera imvura yawe ikibazo. Yari irimo ese urabizana ngo bakwirimba ariko mwanya wawe muto yari ku butatu zayikubitse. Izi wakoze cyane. Asante sana bora. Tubazo twinshi kubera ko imvura yagerageje kubyica ariko ihita ikubitana n'aya masengesho nyine y'abasirikare babasani bishyize hamwe Imana nyine irahuhamo. Imvura yaje guhita abantu baraza gusa ntago byagenze neza kuko byari kugenda ihita agwa, nibaza ko byari kugenda neza kurushaho, ibindi byose byo byagenze neza.
wakubonye hano wabonye stage yawe performance yawe arabona ari wa melody gifite imbaraga yarafite mu myaka 10 wa melody ukiri wa muntu nyina abanyarwanda babona bakabona baracyamushaka iribanga nirihe aya ntabye amabanga mu mano ntabanga ribamo imana irakurema gusa ikaguha umugisha ukavuka wenda ufite ubwo bushobozi ko nta nibyo nize ntabanga ririmo cyangwa se wenda nk'ababyeyi wenda sinzi ukuntu babigenje bashobora kuba wenda n'ababyeyi babigiramo uruhare ariko nta ruhare rwanjye rubirimo kandi ndanabishimira imana nkanabishimira abafana nyine nuko Bruce mugiye gukurikizaho Nyagatare mwahereye Musanze uyu munsi ni hano Gicumbi itandukaniro ry'abaturage ba Musanze n'itandukaniro ry'abaturage ba Gicumbi wagiye uhindura indirimbo wahinduye indirimbo ariko ugiye gukuvaho urongera uragaruka uravuga ati sinagenda n'abatayemo nuko abaturage bari bakwishimye cyangwa nawe wari wakunze stage yacu njye iyo mbonye abantu bishimye ni ikimenyetso kigaragara urumva iyo uri gukora ubugendo n'abareba ni ikimenyetso kigaragaza ko baba bakigukeneye bakigufitiye inyota kandi urumva Igicumbi naherukaga muri 2015 muri Gumaguma nari mbizi ko dukumburanye n'aba bantu hanyuma icyo batandukaniyeho n'abe Musanze urebye nta na kimwe show y'Igicumbi ni Musanze byenda gusa n'abantu bikundira ibirori bikundira imiziki ku rwego rwo hejuru ntakubeshye ndavuga karikira ndabikora tu gusa bitewe nuko naramutse nuko mbyumva uri kuri album ya DJ Neptune indirimbo ufite na Bayer ndetse nawe yitwa Forever ikindi kandi ukaba ku ndirimbo kuri album ya Nadia Mukami nabwo indirimbo yitwa Kipepeo tukavuga ko ari nazo ziyoboye kuri izo album zabo ni gacyura cyo kuri Bruce Melody kuba kuri album ya Neptune yakuwe na Bayer ikanayobora icyaka uherutse gupostinga ndavuga ngo nkumbuye Bruce Melody uramusubiza ngo mube mwumva imiziki ese kiba ari ikimenyetso kigaragaza ko noneho album byanga byakora noneho ije tujye kuyisogongera mbona ok duhere ku cyambere icyambere ni cyo ku album y'abahanzi iri kugenda ngaragaraho ntabwo ari bariya gusa ari n'abandi ni ibintu nakoze nko mu mwaka ushize indi nayikoze mu myaka nk'ibiri ishize hari n'izindi zigiye kuza z'abandi ntabwo nazivuga none zitarasohoka ni ikimenyetso kigaragaza ko abandi bantu batubonamo ubwo bushobozi baduhamagara tugakorana kandi ni ibintu byiza cyane hanyuma cya kabiri cyari nkumbe aho iki nsohora indirimbo buri munsi ni ukwibaraguza ni ukubera ko ari byo nkora ntabwo akazi kanjye kari kure y'umuziki ko niwo nkora urebye cyane cyane kandi ndawusohora ni iyo nama wagira wenda abahanzi batoya Don't Choice Live